Neza bakunzi ba Mugwaneza Yusufu uyu munsi nabateguriye ibintu umunani biranga umugabo nyamugabo. Umugabo nyamugabo arangwa n'iki? Umugabo nyamugabo agomba kumenya icyo ashaka. Umugabo nyamugabo kumenya neza icyo ashaka no gusobanukirwa ni urufunguzo kuri we rw'ubuzima bw'ejo hazaza kiwe. Umugabo nyamugabo agomba kumenya gufata umwanzuro ku byo yifuza kugeraho. Afite intego nyamukuru y'ibintu yifuza kugeraho. Ibintu ngenderwaho byaba kwamamara, amateka cyangwa se amafaranga yifuza kugera. Ikindi kintu cya kabiri, umugabo nyamugabo aba agomba kutagira ubwoba. Reka mbahe urugero. Hari abantu baba bari mu kigare runaka ariko ugasanga kukivamo cyaramunaniye. Ugasanga ari kuvuga ati nindamuka mvuye muri iki kigare bagenzi banjye bazabibona nabi. Ugasanga byamubereye ihurizo. Fata umwanzuro icyo kigare ukivemo. Kubera iki ariko bidashoboka. Icyo kigare kivemo urebe icyo ugomba gukora cyakugirira umumaro. Ikintu cya gatatu kiranga umugabo nyamugabo ni ukwemera guhinduka. Ijambo guhinduka isobanura kwiyemeza ukareka ibyo wari urimo bidafite umumaro ugahinduka undi mushya. Kuko kudahinduka bishobora gutuma utandukana n'inshuti. Ni byiza ko wemera guhinduka imyitwarire wari ufite ukayihindura ahubwo ukarushaho gukora ibyiza bitandukanye n'uko wari umeze uko iminsi igenda iza. Ikindi kintu cya kane ni ukwihangana. Kwihangana ni ikintu gikomeye cyane. Kwihangana ni imbaraga zituruka ku myitwarire, uburere, inshuti, imbaraga z'umubiri ufite cyangwa ingano y'ubwenge ufite. Iki kintu mucyumve cyane. Reka mbahe urugero. Hari umusore uturuka muri Malawi witwa Regison Kayira. Afite amateka maremare ariko nagira ngo mbabwireho ku mateka ye gatoya, wenda hari icyo uri bukure. Umusore yavukiye mu muryango ukennye muri Malawi, ari umukene cyane. Ariko ababyeyi be bari mu buzima butari bwiza. Nuko nyina bimucanze afata umwanzuro wo kujya kuroha wa mwana mu mazi. Nyina aragenda ageze kumugeza mu rohamo, ariko kubera imbaraga z'Imana, icyo Imana yakuvuzeho nta hantu kijya. Umuntu aba yabibonye aragenda aramuroba. Reka mbyite ni nko kumuroba. Yaragiye aramurohora amukuramo. Nuko amushyikiriza nyina aramumugarurira. Nyina nawe aramukundira, aramurera, amwitaho bitandukanye n'uko mbere byari bimeze. Umwana yarakuze ajya kwiga mu ishuri rikuru, ariko nubwo yiga gakennye, umwana uko yatangiraga kumenya ubwenge, yagendaga atiyumvisha ukuntu iwabo babayeho nabi, yibaza ikintu yazakora kugira ngo ubuzima bwe buhinduke ndetse n'ubw'umuryango we buhinduke. Ikintu cyaje kubaho ni ikihe? Umwana byageze aho arangiza amashuri yisumbuye, aza kubona scholarship yo kujya kwiga muri Amerika ariko abura amafaranga. Umwana kubera yari afite intumbero yo kuzagera ahantu harenze, ntago yihanganiye icyo kintu. Yafashe umwanzuro wo kuzajya muri Amerika n'amaguru. Ibaza icyo kintu. Kuva muri Malawi ukajya muri Amerika n'amaguru, ntago ibyo bintu bishoboka. Ahubwo nabo yabibwiraga baramusekaga bakamubwira ati wowe uri umusazi. Ibintu uri kuvuga ntago bishoboka. Ariko umuhungu yafashe icyemezo ava muri Malawi agera mu Misiri n'amaguru. Ibaze kuva muri Malawi ukajya mu Misiri n'amaguru. Umuhungu yaje kubigeraho agera mu Misiri, arongera afatwa urugendo rumukura mu Misiri rumujyana mu gihugu cya Tanzania. Mu gihugu cya Tanzania hageze yahamaze amezi atandatu. Amezi atandatu ashize asanga inzozi ze zo kuzagira muri Amerika n'ibyo yatekerezaga ntabwo bizamushobokera. Ikintu yakoze ni iki? Yahise afata umwanzuro
wo kwihangana arashinyiriza aravuga ati ngomba kuzagera muri Amerika. Yari muri Tanzania aho yari ategereje kuva Tanzania ajya Uganda kugira ngo azabone gari ya moshi yamufasha kugira ngo azagere muri Amerika. Ibyo bintu rero Jackson Kayira yaje kubigeraho ava mu gihugu cya Uganda agera muri Amerika abifashijwemo no kwihangana. Tekereza ubwo yavaga muri Mara wajya mu Misiri yari afite agashoka mu ntoki ko kugenda tema ahantu ari bunyure hari ibihuru biri bumubuze kugenda. Afite n'ikarita y'igishushanyo yari yarashushanyije cy'ahantu azaca hose kugira ngo azagere muri Amerika. Ibyo bintu yaje kubigeraho Jackson Kayira agera muri Amerika bamwakira nk'umuntu ukomeye bitewe n'amateka ye bari bamuziho n'inzira zose yarwanye kugira ngo agere muri Amerika. Bamuha icyubahiro. Jackson Kayira ariga arangiza université afite n'igitabo yanditse cyitwa I Will Try. Impamvu itumye mvuga ibi ni iyihe? Ntabwo natandukiriye cyane, byari kugira ngo nkumvishe ko igihe wumva ko hari ikintu washobora, iyo ubifite n'umutima wawe wose uba ugomba kukigeraho. Cya gatanu ni ukwiga ingeso n'ibikorwa byiza. Buri munsi jya ushaka icyakugirira mwiza kurusha uko wari umeze. Iremere ingeso zikugira mwiza kurusha uko wari umeze, uzaba umugabo nyawe uhamye. Ikindi kintu cya gatanu, ite ku buzima bwawe. Hari abantu batiyitaho ugasanga bari kwicisha ibiyobyabwenge, ugasanga bari kunywa amatabi, ugasanga n'udufaranga babonye nk'aho bakiyitayeho ngo bimeze neza ubuzima bwabo bugende neza, ugasanga bibakuriye ibibazo bimwe na bimwe, gufungwa, indwara za hato na hato, ugasanga bibiciye ejo hazaza. Ni byiza ko wiga wita ku buzima bwawe kugira ngo ugende neza. Ibyo nabyo biri mu byatuma uvamo umugabo nyamugabo. Ikindi kintu cya gatandatu ni kwigirira icyizere. Nta muntu n'uyu n'umwe uzakwizera nawe nta cyizere wifitiye. Iga gushaka ubumenyi n'ubunararibonye. Nibiba ngombwa wiyambaze n'inshuti nziza kugira ngo zikugire inama, kugira ngo urebe icyo wakora. Mwakoze cyane. Ngiye nari Mugwaneza Yusufu, nizere ko turi kumwe ubutaha. Ciao ciao.